murakaza neza kuri YouTube channel yanjye nukuri ndabashimiye ko mwongeye mukamuraha niba ari ubwa mbere uje kura subscribe kandi niba usanzwe hari ukole like sharing kandi unasige comment so no munsi rero tugiye kugenda kuri Simba Center gusa ndi mu nzira nabonye hano hantu tango kuri Cheese Fruits hano sindayenda kwagura ikintu sindinjiramo ariko mumbare mumbwire namwe bishaka nzagende nge ko bariza ibiciro nge no kwiye ukuntu meze nayo nzi guhahira imbuto ko mfite amatsiko so rero kuri Simba Center ni hano gacuriro imande ya hotel yitwa Great yani great irindi zina nago ngibuke hotel so rero nahageze mane kuno hantu hasa neza nagiye nashaka kujya ni mugoroba kugira ngo nze kubona ukuntu nyine anomaze nyine nibwo bari kuzamuka aba hari abana so guys hano none hari udutebe banyango nyine ameze njyango muri cafe hari twa dutebe nyine abantu babicayeho bari kuganira muratubona abana bicaye bari kuganira so rero numvishe ko namakuru yuko hano hano ariho kuri headquarters ya Simba nago mbizineza gusa nyuma kuri numvishije so hano navuze ati ngomba kubajyana ngo batembe zafungwe vuba ngo gose ni buri umuntu ukunda udushya ni uri ukunda nyine utuntu twiza ugende nyire nawo harebe so rero iyi Simba Center ni imeze nka mall harimo ibintu byinshi bitandukanye gusa yemo na Simba Supermarket gusa nge nagiye ngiye muri Simba Supermarket cyane cyane kubera yuko niyo supermarket irimo nininye atuni n'udustore dutoya dugiye dusanzwe ama office ibintu nk'ibyo guys hano hantu hameze fresh mva harasa neza mubare mumbwire nawe mumbwire n'aba ukuntu muri kwabona nyine muri ko nasa gute nyine kuva na ninjiramo ngabona gasa gute so rero nabanje kugenda muri naita kadi ngo muri party nyine y'ibintu byo kunywa inzoga yani inzoga ngaha amafanta nabwo araranga ndiye vuba noita mbona ya ibintu byo kunywa biri hafi nyine biregeranye ari ana maji uko tujya ku mazi amafanta amaji nyine agiye atandukanye ubwo ku bwinshi ya none ngiye ikintu cyambere nakunze mangaha ni imbuto rwose harimo imbuto nziza kandi zidahenze gose umva izi mbuto zo ni nazitangira ubuhamya so rero nashaka pome nashaka pome chaka nyina ari mbuto nashakaga nyeya ariko nawo nashaka imbuto nyinshi anyway nagiye hano hantu ni expecting ko ndibuze kujya muri restaurant yaho gusa bambwira yuko restaurant batari bayifungura ariko bazayifungura izaba iri muri foyo yo hejuru nyine ugeranyije nyine hejuru ya supermarket ahiri none impamvu ndiko bwa ngo imbuto zo nyine zirahendutse guys iyi hari watermelon twagiye nange kugura n'umushito wanjye turi kugura imbuto badu nyingi baduci ibihumbi bitatu ariko manga ni 2400 neza bavuga ati none watermelon iryoshye imeze neza samwe ati gose mana mfashe sinayigura kuko babagiye kumenda so rero anga ni party iriya ya mbere irimo hot dogs iriya yindi irimo ama ice cream so nahise ngaruka mu mbuto ko nahise nibuka ko hari izindi nshaka dore harimo imbuto nyinshi insenda amashaza ibishyimbo by'ibitonore sinarukaga kubibona harimo amafu agiye atandukanye menshi rero anga ni amafi y'amafile harimo na twatu nize kuri jya batwitwa ngo shrimps nago zimuza kuyanja muri comment mubwiye uko nabivuga kuko ndivuga ko bigize kwigisha kubivuga ariko akambwira ko harimo ijambo umira nago ridge ijambo ndibuka so rero dukomeza dutembere muri Simba Bank ndiye bitandukanye nakunze hano hantu nyine inyama hasa neza aradekuye ariko naguharusha aho muri ya Simba yo muri UTC guys namuzi ya Simba yo muri UTC birangiye nkunda hari ahantu habo nyine abari inyama ibiki babasa neza ariko narasa neza harasa neza byasaga neza byose nabyo nabikunze pe ndegenda mbereka ahantu nagiye nyine nanga amanota mvuga ati ahangaha ni sawa ahangaha so ibintu nk'ibyo ngibyo so guys nabize nago nyine ahantu hose nagenda nyine na byose nago nagenda bibereka nagenda mbivuga cyangwa bisobanura kuko harimo nyine n'ibisanzwe ibyo mwari musanzwe nyine muzi mu mandi masimba so nagenda mbereka ibindi bintu
ari nibyo bisanzwe mayi kwenda basobanuye nda bimwe ari byo abantu babatazi icyo babikoresha ibintu nk'ibyo ikintu kintu nakunze rwose iziga ni bino byogesho by'abamama cyangwa abakobwa izibingi binabikunze rwose ndavuga kabisa ibingi ikingi ikintu cyose yo ramirikeza mu rugo anyway guys rero aya mashashi babikamo ibintu byo kurya noneho ukahita ukoresha kara kuma ukahita uvana mu mwuka kugira ngo bitazapfa so rero utuntu twogesha twobogesha ibirahure abarimo n'utwuma nyine ukoresha ko hari ibirahure bari birebire ushobora kunanirwa ukuntu nyine ubyozamo hasi ukagera hasi ugasanga ari nk'akantu kari hasi cyangwa ibyo birahure by'amata ugasanga hasi ibyo byabaye birimo akantu bisa nabi ya mashashi nyine na yangaya n'igiciro mwakibonye ni ukuri ndagerageza mbereka ibiciro aho mutaza ko ni ibiciro sinzi gusa hano hose ari ibiciro pe ari amashashi rero abantu bayashaka nyine niyayandushya muri firigo ugashyiramo nk'imbuto ugashyiramo imboga kugira nyine bitapfa manini ukahita ukoresha ka mashini ukahita ukuramo umwuka ukabishyiramo nonore sinzi namubizi ukuntu nk'imisego ukunda kubimeze cyangwa ukuntu abantu bazinga nyine imyenda mu buryo nyine bworoshye bagashyira mu mashashi abari n'utumashini twabugenewe ugakura neza umwuka wose ukawukuramo ya nari amashashi nayo niko bayakoresha rero ibi ni ibindi bintu bigiye bitandukanye amateka ibyo biba ahantu hose ntabwo ndibibasobanurire ntabwo bibasobanurira nuko ndi kugira ngo nyembereke hari umuntu ushobora kujya yavuga ati ngiye ngiye kugura ibi n'ibi rero kugira ngo uzagende nyine ubibona ko nyine ibintu byose ushaka bihari utu ni twa turoso bakoresha bari mu kotsa bari gusiga ibintu kugira ngo wenda babishyire nko mu ifu basiga amavuta ibintu nk'ibyo ya nabonye turasa neza ni twiza turasa neza so yingi angareho iya hano hariho imishito ya indi iba y'ibiti hariho n'indi y'ibyuma tuyatuntu twasi twende tumwe bashyira kuri baga kugira nyine itaza nyine kugwa ibintu nk'ibyo sinzi niba ariyo mpamvu yindi bayishyiraho muze kumbwira iki ni ikintu gituma bashyiraho kari akantu k'agati kuri baga guys ntabwo sinisobanukiwe so rero ahangaha hari hanga utungutu iyingi ni hanga ariko hanga imwe 1200 none na kandi kabaza rwose mbaya nyine numvishe nashyira akantu kakabaza ariko ndikomereza ya guys ntabwo tugiye kugira ibiki ibiciro byandiwe ya so utuntu two gushyiramo amaserviette ni serviette buriya igo ni serviette tissue ya yego so tukomeze noneho hano nabonye firigo yanditse ngo paid gusa ntabwo navuze se wumbaze iyi firigo bisobanuye ko bayishyuye ndataraza kuyifata ariko muze kumbwira muri comment umwe uko mubyumva njye numvisha ashobora kuba barayishyuye nyine wenda uko akunda umuntu yishyura akaba agifite indi avuga ati iki ni iki ataza kuyifata cyangwa abantu nyine b'abakiriya hari ukuntu nyine I don't know dukomeze utemberane muri Simba iyingi ni flat imwe irambura umusatsi rero ari abantu bigeze kwimbaza nyine abantu bayigurira ya dormi Simba 2500 ya byavuze gusuzima murebe neza gusa no mu gihe abantu henshi bazicuruza so anga iyi ni part irimo ama blender ama juicer za keto ibintu nyine nk'ibyo ngibyo ya utumashini dukora milkshake utumashini tuvangavanga ifu ibintu nk'ibyo so rero ahangana nahise mbona nahise mbona party nakunze mitavuga ati rwose iyi niyo range yanjye iyo nza kwariho naruhukiye pe ya ahantu rero hose muri kubona tubona utubuwate twa tubuwate twose mba mwifuza tumwe uvuga ngo ushaka gushyiramo nyine ngo umuceri ibiki ariko nabanje ndeba tuno tuntu nyine tuno tubodi tumwe bakateye ibintu by'ibirungu mba mbonye kano Good. Ariko nyine nabonye igiciro nsubizayo. Ni bya bindi ngo I like it, I take it. No, I like it, I touch it, I put it back. Yeah, twatuntu bashyiramo ice n'utwo bazarurisha ibintu nk'ibyo. Hano rero mutubate twinshi rwose ndabareka mwirebere utuntu two gushyiramo amagi. Guys, utwo nagiye mbasha kumenya icyo badukoresha ndaza kubabwira. Utuntu two gushyiramo amagi.
ututwo hasi nutwo gushyamo amakaroni kwa kundi ufite amakaroni ushaka cyangwa ufite za noodles ibintu nk'ibyo dukomeze ayangana n'udutasi dusanzwe two ya n'udukombe two kunywera amazi udukombe tw'abana ibintu nk'ibyo n'ibyo two utuntu two nitwa tuntu twishaka gushyamo imboga guys turiho two mutwiteho hari utuntu ushobora kuba washakaga urumva hari utuntu du basket washakaga utuntu du sinia rwose mubyiteho mubireba hangaha kuko nago ariko byose nyine nzi icyo bisoba icyo babikoresha utudwe nitwo no du storage box ushobora kubikamo ibintu nyine mu rugo ifu umuceri ibintu nk'ibyo nyine byose bigiye bitandukanye n'utunatwe twasi n'utu storage box n'utunatwe nitwo ni twinshi cyane rwose mwe mwihera amaso murebe nagiye ngiyagizanga nshyiraho n'ibiciro ako nagiye nkunda nka gafioma nagiye nshyiraho n'igiciro nkavuga ati naza buri umuntu uzagakunda naza buri umuntu uzatuvuga ati kano kantu cyawe ukagura akaza kakagura so rero rwose mugende mubireba ariho n'ibiciro nta kibazo rwose njyewe nkunda iyo ngiye ahantu ngasanga rutuntu twiza ngasanga rutuntu njya nkunda kureba kuko nyine murabizi nk'abakobwa turakuntu turirwa kuri za Amazon tukirwa kuri Shen tukirwa kuri TikTok turi ku tuntu nyine abantu bafite mu mazu yabo ukavuga ati kano kantu aka ngaka rwose ngomba kuzakagura so rero hagana abonye utuntu twiza reba nk'utu basket man ino party no kambarangira ahantu hano hari ahangaha ni inyuma ni nyuma nyine hari ahantu mwabonye hari ibikinisho by'abana hari utuntu tugaye twa siporo amafirgo so rero usha ugiyeyo ukajya nyine wenda ari utungu tugiye kugura wahita nyine ubabaza hano wenda hari utubox cyangwa hano hari utugare tw'abana cyangwa hano hari amavalize bino natwo ututubona ni ukuri tureba nakanga n'utungu tunatwo umbaye mudeye kuri ari twiza ngiye njyana ari ibintu ngabikunda mba numva neza nenda gusara mba numva nazi kuri umutima wanjye umeze ya banumva rwose ngiye bindenze reba n'utugutu uko nari twize nano ibijyanye n'ibiciro byose sindi buze kubivugaho kuko abantu bafite ukuntu bakunda ibintu bitandukanye bafite ukuntu bakunda ibintu bakumva n'agaciro babiha ngiye ngiye kuvuga wenda ngo birahendutse kuri ngiyewe umuntu ashaka kuvuga ati reka batatu turi du storage box turahenze ariko ngiye kuri ngiye nyine nange buriya mfite uko nabibonye gusa ngiyewe icyo nababwira nabwira ko nabonye bidahenze kano kantu ko nako gushyiramo ibyuma amafoke ibintu nk'ibyo bigiye bitandukanye guys ndizera ko ino video muri buze kwikunda ndizera ko ino video hari ikintu nyine bibamarire hari ikintu wenda muri bubone mwashakaga kugura muri Simba kandi ni ukuri niba utarakora subscribe please ukora subscribe ino video uyisharinge n'abashuti bawe wumva ko bashobora kuba bakenera nabo kujya hano hantu bashobora kuba bakenera kujya ahantu heza noneho ikindi rwose umbabarire ushyire mu comment umbwire ikintu wumva ko nazakora ubutaha niri na hari ahantu bacuruza imbuto twabonye bitwa kuri kize naho umbwire natwe nda kwavugaho twenda twareba bafite na za pampers bana zitaza pampers za mama z'abantu bakuru ibintu nk'ibyo ngibyo gusa ngenzi ko byose baba byita pampa kuko byo naga ari pad so anga mba ngize mu masabune mu shower gel mu amasabune nyine yasanzwe yo koga yo gufurisha ibintu nk'ibyo ngibyo ayangana ni ama spices ama herbs ibintu nk'ibyo ngibyo rwose ibirungo byo birimo hano hari umuntu wambwiye ngo ni hano yagurira turmeric bayita turmeric ni ikibazo rwose ni ikibazo ahangaha rero irimo uzaze uyireba ahangaha barayifite ya ndakeka ngiye kuberekana igiciro cy'aya igihumbi bibiri uzaze wigurire maze niba wari ukeneye cyane bikemuke rwose niba uri umuntu ukunda koga nyine ama body wash ya ari amasabune nyine bari liquide atari nyine za nange vuga ngo za gifura atari nyine ama soap bar rero ukunda koga nyine ari amasabune nyine ari ya shower gel cyangwa ama body wash ahangaha hari body wash nabonyemo nzi nizeye ko ari nziza rwose na recommending abantu ushaka kwenda uri umuntu uri gushaka kutangira nyine kuzaza uzoga zino sabune
ukawe nyine utaze amahitamo utaze iki rwose nakuri commandinga ukoresha iyi ngiyi rwose ndayizeye ijana ku ijana ni nuyenduka yo kwayiyogesha nyine umva none ubuhumura umeze neza kandi nuyenduka yikoresha ikakumera nabe rwose uzaze hano ubimbaze rwose ubinyishyize gusa nyine nayiri ku commandinga kandi n'umuntu waba warayikoresheje ikamumera neza nuko yabitwandikiye muri comment kugira ngo n'umuntu ushaka kuzayigura agire courage ya ibintu nk'ibyo ngiye tu so nane namasabone agiye atandukanye ndizera ino video rwose muri buze kwikunda mukanayishyiringa abagenzi banyu kandi n'ukuri nkomeje gushima ukuntu mukomeza kunsupportinga ukuntu mukomeza kura video zanjye ukuntu mukomeza gukora subscribe biranshimisha nyereka ko mufitiye urukundo nuko mujye mukomeza munsupportinga so yanga ya ni ama silap ya na silap ama coffee bigiye bitandukanye utundi tuko nago tujya dukunda kuboneka ahantu henshi mu Rwanda so niyo mpamvu natuberetse nyine kugira ngo niba wenda wari waratubuze wenda inaha utubone nyine ko muri Simba bongeye bakatuzana kuko ari ahantu henshi njya nushaka nkatura ahantu henshi hatandukanye niyo mpamvu so rero mabona ko nabatembereje guys hano icyo nabonye cyo nago harimo ibintu byinshi cyane ariko harimo ibintu byigira akamaro harimo bya bintu ushaka kuba byagufasha ugiye guhaha rwose ugasanga nyine nta kibazo ufite nyine ibyo byose nyine umva washakaga urabibonye gusa nyine ntabwo ari hantu hanini nyine harimo ibintu byinshi cyane usibye ko muri Simba habamo n'ibintu byinshi cyane sinzi navuga ngo nagwamo ibintu byinshi cyane ahubwo habamo ibintu byinshi babiri ku murongo nyine biri ku murongo neza nyine ibintu byawe ubona byose ko nyine bifite umurongo biriho nago bijagara iburiya amasupermarket menshi umuntu ajyamo agasanga ibintu nyine birajagaraye nubwo yita avuga ati nyine hano harimo ibintu byinshi ariko nyine impamvu muri Simba mvuze kuriya ni uko ibintu byose biba biri ku murongo harimo isuku habayemo abakozi niyo ibintu usize ubishambaguje bahita baza bakwinda umva ako kanya bakongera bagahita babishyira ku murongo so rero izina fantasy sprite sinari nakayinywa iho iyi ngiyi nyine niwe bwa mbere ngiye kuyinywaho iri mu gacupa k'umweru so rero nyine nayo ibaza impamvu nongeye ngagaruka kuri ino firigo ina firigo irimo ama ice cream irimo ama yahurt ama hot dogs ubwo rero agira umuntu ufora muri comments kintu narinje kufata ahangaha kuri firigo na none kuko ina firigo kabisa irimo utuntu twinshi nshaka so mumbwire agira undi muntu mbwire impamvu nagarutse kuri ino range irimo bino bintu so rero anga ayo ni amashampanye nabonye ino champagne ni kwa kundi I see it, I like it, I touch it, I put it back kuko iwumirana 56 nabyishyura isi nabikura he champagne reba kanga champagne ukuntu kadahenze kaguye 22 ngahe rwose aka niko nakigurira kadahenze pe aho ubundi bindi oya amashampanye ijana mbonge amashampanye 200 oya ingayo nayo kunywera muri club guys sinikira none nababwira muri Simba niba uri umuntu ushaka kuturabire twa wine cyangwa utwa champagne muri Simba na niho hantu nabarangiye abamo ibirahure byiza abantu benshi barabizi ko muri Simba uturahure twabo nyine tuba turi on point so anga rero nasubije yo kakantu ndiye kubarisha nuko gahunda zari zimeze ndangije gusopinga ndasohoka guys mubona ko nago yazamo bindi bintu byinshi harimo abantu bacuruza barimo abantu bafite ibintu by'abana bafite n'ibintu bya decoration nabayemo amastore abiri niyo nabonye indi ni office ariko n'ibindi ubona ko bizaza byinshi ikabamo nziza rwose abantu bategacuriro bongeye barabibuka rero tugera ahangaha guys hano hantu nahakunze hana nahishimiye none ukunda abana bawe barimo barabyinamo abantu bari kwiruka ngo mbona nabo ati kabisa iyo nza kuba mfite umwana yuko reba nari kuba namuzanye rwose nzanshimije ibaze ko nari ndi gufata zino video ndi guseka mfite ibitwenge mvuga ati wow none ukunda hano hantu haba harimo indirimbo haba harimo nyine nyine hari vibe nziza kwa none abantu babicaye ahubwo ikintu natigize mbaza oh nabonize mbaza niba hano hantu haba hari wifi kuko abantu babicaye ni benshi akusinyiza nago nabona ko ari kuri telefone ibyo byose na wifi hari none rewe uyu mwana ukuntu yari kwinyageza papo yamamagaye ngwino ngwino nuko yari kwinyageza muri aya mazi uyu nguri rwose agomba kurwara mu gitondo ni nk'itegeko so guys nuko ngo kuvida yari imeze please
Don't forget to subscribe, like, share, leave a comment kandi ukande no ka buto ka notification kugira ngo ugeye izindi video zose na nizijyaho ituzibona. Ciao ciao, nuko ngukubyarandiye.